Wilson Misago, producer umwanditsi wa City Made Indoto n'izindi nyinshi nka Seburi Koko. Filime zigenda zica hariya ku kinyamakuru cyangwa se kuri YouTube channel yitwa Zacu TV. Muri no minsi yongerewe n'ibikorwa aho yafunguye na chaîne ya televiziyo izajya inyura kuri Canal Plus, mwaje mubyumva neza cyane. Uyu musore rero cyangwa se uyu mugabo akaba afite future, amaze gusobanura urugendo rwe muri sinema, uko yabashije kugera ku ntego ze yagenda gatekereza mu minsi yagiye ishize, ndetse uyu musore yasobanuye byinshi yuko ari mu bantu batangije filime nyarwanda inyarwanda.com n'ibindi bikorwa bigiye ari byinshi bigiye bitandukanye. Asobanuye neza uburyo yatandukanye na Bahavujane cyangwa se uwo bitaga Diane muri City Made. Reka tukugezeho ikiganiro cyose yaganiye na Fridina Uwimana kuri Radio Rwanda, uragenda ubisobanukirwa neza cyane. Niba nawe umukunda, like, share na comment kuri iki kiganiro, ariko utere inkunga Akeza TV. Amaze igihe mu bijyanye na sinema yashoyemo imari nari ikaze murakoze cyane. Nanone Misago nari Wilson ninde, ni muntu ki? Nitwa Misago Wilson, ariko abantu benshi bazi kuri Mary. Umugabo ndubatse, mfite umugore n'abana babiri bafite imyaka 37. Umwuga wanjye wa buri munsi ni ugukora sinema. Ndi umwanditsi nkaba n'umuproducteur wa film, nkaba mfite kampani yitwa Zacu Entertainment. Sinema muri rusange ni ibintu wakuze ukunda cyangwa byakuje mu nyuma? Hari n'ushobora guhita yibaza niba ari nabyo wize? Mbere ya byose sinema namye nyikunda guhera kera, nabyo ukajya numva ibiganiro bya sinema, amafilime yasohotse, haza kuzaho umwaduko w'ibintu bidusobanuye, ibyo tukabireba ugasanga mu biganiro. Ahanini turi kuganira mu rubyiruko nyine, tuba turi kuva amafilime. Ntabwo yenda njyewe naravukiye mu mujyi, hari mu cyaro ariko nabyita, ariko nyine tukajya kureba amafilime. Noneho twajya no ku ishuri ugasanga harimo abana b'abagabo b'i Kigali bari kutubwira amafilime meza, ugasanga ndi interese cyane kuri icyo kintu. Hanyuma ibintu byo kubara inkuru byabaye bivundishaho itangazamakuru, kuko ndabyuka muri secondaire aho nigaga twari dufite ikinyamakuru cyo mu kigo, ndetse nanatangiye kwiga kaminuza naho joininga indi groupe y'ikinyamakuru twari dufite, ubwo ndi kuvugaho nize kaminuza ni muri SFB. Nambajije ko nize ibintu bya sinema, nta buryo niga ibintu bya sinema ahubwo nabikundaga. Ubundi gihe nize finance muri SFB cyangwa se business. Rero kugira ngo nze muri sinema bya nyabyo, nakundaga kwidokumenta kuri internet kuko nabikundaga, nkunda gusoma amakuru, ndetse n'amakuru icyo gihe natangazaga muri icyo kinyamakuru cyo ku ishuri ahanini navuga ya sinema. Noneho bituma ashaka kumenya ko abandi babikora gute, nkazandeba filime zinyura kuri televiziyo zinyura hehe, nanjye nkumva nkunze filime. Ubwo rero nkumva nkunze filime z'uruhererekane, avuga agiye nzakora filime. Rero ni uko ko byaje kuza, byahereye ku byo nigaga kuri interineti niyigisha, nza kugerageza kubishyira mu bikorwa ngo ndebe ko nanjye hari ikintu ushobora gukora kigakunda. Ubwo hashize imyaka ingahe? Ibyo ndi kukubwira ni ibintu byo muri 2009, 2010. 2010 nibwo nagerageje gukora filime yanjye ya mbere. Yego, yandikiye yitwaga inenge z'iwacu. Twayikoranye n'abantu twikoranye muri SFP, ariko marezo maduta footage duta amashusho yayo ntiyasohoka. Ariko nibwo nagerageje kubangurika muri filime. Byakomeje muri uwo mujyo ujya no ku rwego rwo kumva yuko ari wo murongo ugomba gufata, cyangwa se wabanje no kugerageza ahandi mu bijyanye n'ubukungu ukajya gushaka ahandi mirimo? Icyo gihe muri 2010 urumva twari dufite ikinyamakuru twashinze n'abandi bagenzi banjye cyitwa inyarwanda.com, abantu benshi barayizi. Twavugaga cyane ku myidagaduro, ku entertainment. Rero nta kandi kazi nigeze njya gushaka, kubera ko ya entrepreneurship twize muri SFB nabonagamo inyarwanda nk'akazi, kandi nanabikoze birakunda, kuko inyarwanda twayikoze ngira ngo muri za 2011 2023 inyarwanda twari twarahaye akazi abantu benshi, kwari dufite abakozi bagera nko mu 8 kandi duhemba. Urumva nanjye nihemba, yari iramaze kuba business. Rero muri iyo periode nubwo bwose urumva inyarwanda ari amakuru, ari akantu ka sinema sinigeze nkata, ko numvaga nshaka kuzakora sinema uko byagenda kose. Niyo mpamvu muri 2012 nanditse inkuru yitwa Ishuti Friends, hanyuma nza gukora n'abandi bagenzi bajya gukora abashimi bari umushinga muri ntabwo wakora wenyine, tuza gukora epizode zayo nyinshi ngiraga abantu benshi Ishuti Friends abantu barayimenya, kuko twayikoze tuyinyuza kuri YouTube. Nibwo YouTube abantu baratayimenya cyane,
ariko twanyuzaga ikagira abantu benshi cyane bayireba, hanyuma itanya no kumira kuri televiziyo. Nimwo navuga ko nabonye ko urikije urukunza abantu batwereza icyo gihe, nabonye ko noneho bya bintu bishobora kuba ikintu kizima. Guhera uwo munsi nibwo natangiye gushakisha noneho ahantu ushobora gukora training n'umuzo kwandika no gukora film bya kinyamwuga. Ko ari umwe mu banyamigabane ba Nyarwanda kuki bavuye? Ibyo ngibyo byo ni ibintu byavuba cyane, ngira ngo navuye umunyarwanda muri 2017. Nibwo navuze ngo sezeye mu itangazamakuru ngiye kwiharira sinema. Guhera uwo munsi nta kigero kindi nkora, nkora sinema nk'umwuga untunze, unatunze n'abandi benshi. Iyo urebye iyo nzira yose wanyuzemo, filime zose zakinwe zanditswe n'ubu ngubu zirandikwa zigakinwa, uruhare rwawe muri izo filime ni uruhe? Fifty Friends, Seburikoko, City Maid, Indoto, Yitwa Ejo Si Kera, naho ngira ngo imaze iminsi mike inyura kuri televiziyo, ubundi byitwa The Bishop's Family. Izo filime zose akazi ka mbere nkoramo mpimba inkuru, ni ukuvuga ngo iyo ubona bavuga wenda ngo create Dubai cyangwa se iyi nkuru yahimbwe na runaka, kuvuga ngo akazi ka mbere ni uguhimba inkuru, kugira igitekerezo, guhimba icyo gitekerezo ukavuga ngo niba ari Seburikoko. Seburikoko ni inkuru yo mu cyaro irimo umugabo witwa Seburikoko wananiranye, uyu mugabo azajya adakora ibi n'ibi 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 n'ibi, noneho ugatekereza iyo nkuru ukumva ko ari inkuru idashobora kuzarangira, kuko filime y'uruhererekane ni byiza gutekereza ya nkuru wumva izamara igihe kinini cyazagira ama episode menshi cyane, niho ibitekerezo byawe biza. Ako niko kazi ka mbere. Ikindi by'umwihariko mba ndi umuproducer cyangwa se umuproducer, kuvuga ngo producer arimo nk'amoko abiri niko nabyita, harimo kuba producer kuko ushoramo amafaranga muri proje, urumva filime ni umushinga ari nka business nk'ikindi cyose. Izo filime zose uvuzi abanyarwanda benshi bazireba kenshi gashoboka cyane bakanazikunda, bisobanuye ko ari zawe? Yego. Ko hari nyinshi ubihuza gute mu by'ukuri? Nyine ibyo byandimo kubwira nka nyine aho njuwa ruri nka producer, kuvuga ngo dutangira muri 2013 Seburikoko yari proje imwe nari ifite icyo gihe. Seburikoko urumva njye akazi nari ifite muntu narayandikaga, hanyuma nyine nkana coordinatinga nka producer imirimo yose ijyanye na film, abakinnyi, abazafata amashusho, abazafata amajwi, kumenya se abantu babayeho neza bariye se bishyuwe, ibyo bintu byose kuko ariko kazi kanjye. Ariko uko ubu ngubu bigenda bikura, ubu ngubu ufite proje agakanya turi kuvugana, afite proje enye eshanu turi gukora, turi kujya gushotinga buri munsi, gufata amashusho yazo buri munsi buri munsi. Icyo gihe rero urumva ntabwo ari kirushaho coordinatinga agenyine, niyo mpamvu ufite abandi ba producer, abo twitabara ni producers, kuvuga ngo buri proje ibifite umurayini producer. Rayini producer ni abo ari producer, navuga unyungirije we ukoordinating uza bwa buri munsi ku munsi filime, kuvuga ngo Seburikoko ifite uwayo, City Maid ifite uwayo, Indoto ifite uwayo, gutyo gutyo gutyo. Naho njyewe mba ndi producer wo kureba noneho za proje zose bimeze gute. Aho ngaho rero niho bigaruka nka business. Hari n'abahise batubaza ngo yagereze ati filime yitwa Seburikoko na City Maid zitandukanye gute mu buryo twe tutabona? Ziratandukanye cyane zo, ngo ziratandukanye cyane kubera ko icya mbere ukizireba ahantu zitandukaniye, imwe ivuga ku buzima bwo mu cyaro ijana ku ijana Seburikoko ivuga ubuzima bwo mu cyaro, niyo mpamvu uzarebe ahantu isetinze, ni ukuvuga ngo ahantu ikinirwa, uko bambara, ibyo barya, amagambo bakoresha, na kureri tuba twahaye amashusho. Buriya abantu bajya batubaza ngo se kuki ubona Seburikoko ngo wenda utagaragara ngo neza cyane, ngo kugaragara neza baba bavuga ngo ibone cyane nka za City Maid cyangwa se za Indoto, ariko biriya buriya mu buryo bwa gihanzi tuba twabikoze kubera ahantu filime iri, filime yakorewe cyangwa se filime ya seti. Kuko uzarebe nawe ibyo mu cyaro uri kubona urutoki n'iki, ibara ubona cyane ni ibara ry'icyatsi kibisi kuko ni ryo rihari cyane. Ariko nuza mu mujyi uri kubona ano mazu yose yo mu mujyi wa Kigali, akenshi amabara ubona ibintu bikeye cyane, niyo mpamvu ubona amabara ya filime nayo bwatandukanye. So kuba rumuzi ziratandukanye cyane, no City Maid nuza bwo mu mujyi nyine, niyo mpamvu uzabona inshuro nyinshi ibintu byose birimo ari iby'umujyi, imyambarire, abantu ko bameze, imvugo bakoresha, ikintu cyose bigaragara ko ari umujyi. Yego, undi ati ese ko wari ufite filime zombi, ubwo ni Sebu na City Maid kubera icyo wahisemo gukora na Indoto? Ikintu cya mbere nakubwiye ko bino tubikora nka business, mbikora nka business, kampani ya Dutch Entertainment akazi kayo ni uguproduza amafilimu
no kuya distribute cyangwa se kuyagurisha. So kuvuga ngo rero giye nkora bitewe n'ibyo umukiriya ashaka. Hari amakuru avuga ko ushobora kuba waratandukanye na Diane urimo gukora filime yitwa Impanga, Impanga series mbere yuko ava muri Stimate. Nibyo? Icyo kibazo dubare ubwa dore ngiye kukivugaho kuko ntago ntabona bita gutandukana. Ikintu cyabaye inkuru ye irumva cyane muri Stimate. Kuko ndabiza abantu bayivuzeho cyane nakiraga muri Stimate. Hanyuma nk'umukinnyi aza gupfa ko muri filime ibintu bisanzwe muri filime umukinnyi apfa muri filime umu karakter witwa Diane apfa muri filime. So gupfa muri filime rero urumva nyine urugendo rwa rurangiriye aho ngaho. Rimwe na rimwe biriya ni ibintu abanditsi bakora ariko haba hari impamvu nini biterwa n'abanditsi. Kuvuga ngo ni ibintu abanditsi bakora ahanini bashaka urumva wa mukinnyi abantu bakunda, none se ubu mu buzima busanzwe ni kangahe umuntu apfa mu buzima busanzwe? Twese tukababona kwa kutuba twumva umuntu atagomba kugenda. So filime rero ya seri ni umuntu w'ubuzima ubundi bwose. Ni ukuvuga ngo niba umukinnyi apfuye muri filime ya audiyansi yamufanaga nayo irababara nk'uko nawe uzi mu buzima busanzwe umuntu apfuye ababara. So umwanditsi rero niwe ushobora gutabuka bwa ati iyi nkuru yanjye uyu muntu reka pfe. Sibyo ngira ngo nta nubwo ari muri Stimate gusa ubona kenshi muri se nk'uko ari n'igihe apfa ejo ukabona yagaruse ari umuzimu cyangwa se ntihanapfuye muri se ibyo bintu bishoboka. Ariko ubu nta kintu cyo cyari cyabyihishe inyuma kubera ko n'izi saha uramutse uvugishije bahavu ndi mu bantu Jeannette yitwa Diane ni mu bantu baganira nawe cyane no muri iriya proje yawe ikubwira cyangwa muri ibitekerezo akubwira ati bigenze gutya na gutya na gutya na gutya. So kuba ngo nta kibazo kirimo ariko Diane yo iyo nibyo bavuze vuba by'imyumvire yo itekereza ko harimo ikibazo kuko muri filime bibaho cyane. Muri ibyo byari byagenze bite? Abanditsi nibo badusize ko yavamo gutyo kwa ko we yari yasabye urumva yatangira proje y'Impanga after the business yari yatangiye mu by'ukuri nta mwanya munini yari afite asaba yuko yaba avuyemo gake. So abanditse baravuga ati ariko ko gitaza tunabikora gutyo ku buryo kuko n'ubundi n'ahandi hose bibaho si byo ku buryo nyine dushoking like audience kuko urabizi icyo gihe yari akunzwe cyane. So rero ni uko byageze nta kindi. Iyo urebye uburyo ibintu bihagaze kuri ubu ngubu n'izo filime zose umanajinga biguha uwuhe mukoro ukurikije n'uburyo zirebwa hanze? Umukoro wa mbere bimpa numva nyine ifitiye umwenda abanyarwanda numva ziro filime iyo ndi ukuntu bazikunda nicyo gihembo cya mbere kubera ko mbere njya gutekereza umushinga wo gukora seri nifuza kubona abanyarwanda bareba filime zabo ziri mu kinyarwanda bumva neza bisanisha nazo. Niba ubonye umuse uri koko urugero ari umuntu kubwira ati yewe nzi umusaza cyangwa uzi umugabo witwara nka se uri koko rwose none se kugarananiranye biriya bintu umukora mu gisha sosiyete. So icyo ngicyo rero nicyo kintu cya mbere cyishimisha. Ikindi ni urwego abantu binjiye muri sinema bagenda bageraho. Ndabyibuka ubwo nahuraga na Serukoko bwa mbere Garasiye nako ataba Serukoko namusabye ko yareka ubwarimu akaza tugakorana. Ni wowe musabye? Yego tugakorana. Icyo gihe nta nubwo icyo kintu nacyumvaga kuko ndabyuka ari amakana ngo oya uriya ubwarimu abantu bagira ngo nasasi kandi nawe ndabyibuka ko asezeye abantu bamwe ko yasasi ariko namubonagamo impano. Ntabwo ari uko ibyo yakoraga byari bibi twese turabizi ko ubumenyi umwarimu aguha ntandi wagusanga ariko gukora ubwarimu haruguru byamufungaga bigatuma impano ye atayibonera umwanya. Njye namubonagamo umuntu ushobora kugira impano nini ku buryo bishobora kugera kure. Uyu munsi ikintu nishimira ni uko muri ino myaka yose yashize yatangiye icyo gihe urumva ni muzina yari yagiye akinamo mbere yaho ariko nabyo abifatiramo ubwarimu icyo gihe kuva yakaba Seburikoko byarazamutse nyuma aza kuba Papa Sava. Ubu izi saha wa muntu icyo gihe numva ko afite impano igomba kumutunga ubiramutunze noneho ngo nawe yanahaye amahirwe abandi kubera ko nawe ari abandi bantu abandi akoresha nabo iyo impano zabo zitunze. Icyo nicyo kintu nishimira kugeza iyi saha kandi urwo ni urugero rumwe ntanze ariko hari nyinshi cyane. Icyo kintu nishimira aho urwego rwa sinema nyine rugeze ubona harimo abandi bantu benshi kandi b'urubyiruko bafite amafilime. Ni izihe mbogamizi ziri muri filime kugeza ubu ngubu nkawe nk'umuntu ubikora nka bizinesi? Imbogamizi ya mbere iracyari ubushobozi kubera ko filime buriya irahenda. Yego, ne, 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 urabona ko si cyane.